Io nitegereje neza nkareba amazina Innocent. Io nitegereje neza nkareba amazina Innocent. Necereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me. Come to me. Je t'aime trop. Nalingo mingwana manzina Innocent nukuri ndabashime mwahise moneza nukuri murabiranye manzina Innocent songa mbere turabashyigike kanizere ko komeje kumererwa neza cyane aho dukurikirana kuri Manzina Innocent TV ndetse no kuri cyo 5 nizere ko umeze neza cyane wabasha gukora subscribe nawe utarakora subscribe uyu niwe mwanya kugira ngo tubashe kubana mu biganiro byacu bya buri munsi kano kanya mba ndi kugenda ntembera mu bice bigiye bitandukanye ni giti ubagezaho ibigiye bitandukanye wowe uri mu majyepfo mu majyaruguru basirazo nsuburengera bwaryo ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali ndabasuhuje cyane mwese muri hanze y'igihugu mbasha kumva ururimi rw'icyarwanda nizere ko mwakoze subscribe kudakora subscribe niko kabi kano kanya ndi kumwe n'ikipe y'abantu batatu batubwira icyatumye kano kanya duhurira hano kuri no zuba rinkana gutya none cyunzwe cyabize abari hatari zuba ni ryose ahantu imvura imo kugwanda basuhuje cyane aho muherere hose umeze neza ego tumeze neza mwiyunze hari amukanya aransarana wabonye umuntu akigira roho masiko bite ni fresh meze fresh meze neza amakuru ni meza so kano kanya ni ikiye kintu gitumye turi hano ni iki tugiye gukora kano kanya ngewe nyine nkuko ubushize twari twabivuganye musaza wanjye nari naramubuze ndi kumuhiga mushakisha ari kubambira imyitwarire itari myiza mu bagore badafite umurongo gusindagana amahane warabibonye yego rero nari naje nyine kumureba ngo ndebe yuko wenda yanyemerera tugasubirana mu rugo ahiko nkuko nasanze ngo yarashatse ngo n'umugore ngaratwite sinzi ibintu bye by'uyu mujama ariko nyine numva ngiye cyari cyanzanye nashakaga kumwinginga basi akanyegera okay ikibazo gihari wakibabwiye wowe oya twa tutaraganira usanze aribwo tugihura bahamakuru rero byango ibintu bize kugendana neza bimwe bikemuke ibintu nabyo dushaka umuti wabyo mbere na mbere nyine ndabashimiye kubera ko bitabiriye ubutumire nabatumyeho ubushize nari nabonye mwakoranye ikiganiro muri kumwe numva rero kubera matsiko uyu nguyu yari yarashatse umugore iyo mugore ni amujyana mu cyaro ngo ngura muzo mu cyaro uwo mu cyaro uyu mu cyaro ntago munsi yashatse umugore mu cyaro baranabyarana none ha musigayo bondi yakubwiraga rugurira wasaze yeye yarasaze nge nabanje kugira ngo ni wa wundi nasanze barwana ni wo ufite oya uwo ni wo mu cyaro ntago munsi ubu dufite umwana hanze dufite umwana mu cyaro nagakire mu cyaro yaraje na nese ikibazo cy'amatsiko ngiza aho ngaho ubushize turi kumwe tubwiye ko umwana ari wowe umufite kuko nyina ari yamutaye byaje kugenda gute kugira ngo abe umwana mutari kumwe ngubu umwana nari mufite aza ntahari nagiye gushakisha noneho nsanga umwana yamwibye abaturanyi barambwiye hari igihe byoroha
ubundi bikongera bikajagura yaraje aramwiba rero ntahari kuko yari ahazi mu rugo yari inshuti yanjye ntago muzi twaraniganye twe twariganye ubwo rero byaje kurangira unyoba ahantu yamujyanye ubusinzi ngo yamujyanye none se uwo mudamu wasaze ahantu yasari urahazi akunda kubaka ahanga hano imbere habari kubaka ngo yaguze ikibanza yego gutinda tubigana nabi agiye kubaka ehe nyine yaraje azaje agukora ikiyede noneho aza gusara ahita afata ikibanza hari ngo niho bari kubaka inzu z'abanamo n'amatsiko asara avuga amatsiko abaraha muri izi karitsiye hose niho bari kuzenguruka mana yanjye amatsiko baye amatsiko ariko matsi nk'ubibaze kugeza aho umugore washatse asara kaza no kumuhanda n'umwana wabyaye ukabutazi n'ahantu aherereye ase kuba naza aherereye ibyo birarenze birababaje kandi nubwo birenze kuri njyewe cyane nyine kuri wowe kuko wataye uwo muntu nta mutima ukigira inzoga zaragiye nyine gabanya amagambo nyine ikintu cyiza mwe gushwana urumva nicyo gihari kandi nk'umuryango ariko mwagombye gukora nk'amwe mukifasha ku buryo wenda nimba wenda umugore afite ikibazo umuntu anamufata akashaka uburyo yamujyana kwa kari kari kose se yavuga ngo nibyo nyine none se sibyo byanzanye kari cyo kibazo ngo bazo ngo cye uracyamukunda ndacyamukunda mukunda mi yo kumukunda kugiwerere sugende wenda mwana nabyaye ko nako byanze mudakunda icyo wenda ngeba ni umwana nge nubwo bavuga mu kinyarwanda ngaho aciye ni hacurwo sibyo hacurwo umva ni kinyarwanda cyawo ko cyabaye nuko ariko icyo nshaka ni umwana wanjye umwana tuzamubona ute kandi uwumva nyina yarasaze wiruka aba hano se ayo ari hano iki ni cyo kibanza ngo ni cyo yubaka aya ni amatafari niyo yubaka none se ngira ndiba ndubaza iyi nzu niyo yanyubakiye ngo niyo yakubakiye nase ngiye kuba mu matafari ndi ingurube ndi ihene none se urumva nyine urukundo yari agufitiye bisenye inzu y'umugabo wawe kandi akubonye tugende tumujije umwana dushaka uburyo umuntu yamutwara tugende dushaka uburyo umuntu yamujyana kwa muganga sibyo byiza se yajya kwa muganga kuriya ni inzu byiza tukanamenya nimba naho umwana ari azagaruka azajya he mani igihe mani abakobwa barambabaje mwana barambabaje baraniza ubana nawe n'umuhungu uriya mugore nange ikintu mukurikiyeho ni imitungo afite imitungo mureke gushwana mwana tugende nukabazana amagambo menshi kandi urabizi njyewe uvuze amagambo menshi none se ubushize nasanze hari uwo muri kurwana ngo wagukuriyemo inda ngo wanatwaye telefone niba waramutwaye telefone narayiriye kandi nawe wabaye marine narayiriye so wabaye bandi musaza wawe narayiriye ariko muzamfashe kuvuza kuko uyu nguyu nubwo wenda atambaye amashashi ariko urabona ko birimo biba byaratubabaje birimo ntabikwa ngo birimo yaraburije biba byaratubabaje barambabaje baransarisha ndasara abakobwa iyo ushize se ducike mana ra yamanukiyemo hano wa musaza none se yamanukiya uzi yuko ya masambu yawe akunda kuba ari hano muri karitsiye umugore wawe n'umuntu bamuhayeho ngo igipande ngo cyo guhinga ndibaza umudamu ndibaza iriya asambu yanjye ngewe nshaka ko umunani wanjye nkuryanka nawugurisha nubyanga nge nawe ukabyarawe hazacuwambaye tugomba kugabanira kubera yuko kuko iriya mitungo ya data ntabwo ari urimo na mama ntabwo ari wowe urimo kuri mwe umutungo mwana ibyo tugiyemo ntabwo uri n'imitungo mwana mwe byose ariko bigomba kuza ntabwo aba ari sawa mwana kubera yuko uyu muvandimwe n'umugabo dukora igihuha kimwe kirangira ibindi bizabiza umuntu nta n'umuntu ubikurikirana ntabyo njye nzakurikira ariko nta kintu gisa na kuko hari umuntu ubonye epfo arara umeze nk'aho umusazi arahari ntabwo anaheba ari bino birere mane gumugisha yene mwana
nyine dufata imana dore dorari hepfano no kugenda tukamubica gato mufata tukamutwara sibyo nagira amahane niba yagiranye natwe duranye se amahane amahane y'umuntu umwe aruta y'abantu bangahe ako buyire umva ari butona ne turi abantu bangahe ariko none none utufashemo ya mahane wese Naza no kugira ariko ndamuca. Uracho kumuntu ngo. Oya naza. Oya umusazi buriya yasase. Urebye nabyakwicu uramubanza. Uramubanza ukamujidura. Uno ukuri kumana ukuri babarire bas. Woni yo. Dangwe dangwe. Jesus. Wabyumvise ko ari washaka? Wabyumvise? Tebuka rero. Tebuka rero tumufate tumutware mwana. Masiko nguyu bise matiko ari ya kapitani deka da ase mati nguyu mwana kubona matiko nguri guri nguyu matiko ari nguyu ninje mati Mohobere mwana ninje matiko gende mufate muhobere ku ngufu gende muhobere ku ngufu ninje matiko ninje matiko ninje matiko ninje matiko harudu shaka ninje matiko haramuhobere we umva se araguhinduka Aze matiko Mana, Kurokamera uje dufashe twese tumufate mwana wo kubaraga kura kura kura